Ese bigenda gute kugira ngo umuntu agire icyangiro, umuntu aba afite uburanga, asa neza, azi gukora ndetse ari n'inyangamugayo cyangwa se aragize imyitwarire myiza ariko agahora n'icyangiro ku buzima bwiwe cyangwa se ku mubiri we? Bigenda bite kugira ngo umuntu abure urushako cyangwa se ajya ahora apanga urushako rupfa, ukundane n'umuntu nibijya kugera ku iherezo ahubwo bipfe aho kugira ngo bigere ku ntego yabyo aho byagombaga kugera? Muri iki kiganiro niyo nkuru ngiye kukugezaho kugira ngo tuganire neza muri iki kiganiro ubashe gusobanukirwa impamvu ni gute umuntu yibasirwa n'icyangiro kandi kigasimbura igikundiro yari afite, ni gute umuntu ahora apanga ubukwe bupfa cyangwa se agahora apanga urukundo aho kugira ngo rugere ku ntego yarwo ahubwo rugapfa rutageze ku ntego yarwo. Muri iki kiganiro rero kuri uyu muyoboro wa YouTube channel Icuriro TV ubashe gusobanukirwa, ukurikirana iyi nkuru yose, ikiganiro cyose ubashe gusobanukirwa impamvu kuri uyu muyoboro wa YouTube channel Icuriro TV. Muri kumwe na muganga gakondo kuri uyu muyoboro wa YouTube channel Icuriro TV ndetse n'ivuriro Natural Life Medicine kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Numara kumva hari ibyo udasobanukiwe cyangwa ukeneye ko hari ibyo twagufasha, ubasha guhamagara kuri 0783866099. Hari impamvu rero zitandukanye zituma umuntu agira icyangiro. Muri izo mpamvu harimo kuba ushobora kuba warahumanyijwe cyangwa se warazinzwe cyangwa se wararozwe kugira ngo ubashe gushyirwaho icyangiro, babashe kugupfunikirira ahantu, babashe kukuzingirira ahantu maze icyari gikundiro cyawe gihinduka icyangiro, ukureba yumve hari icyo yakumarira ariko birangira yagiye ntacyo akumariye, hanyuma ibyo ngibyo bikugireho ingaruka yaba mu kazi ukora, mu bucuruzi, muri business, yaba mu buryo bw'urukundo, ndetse bujye bituma abo ukundanye nabo bagenda, haza undi agenda, hakaza undi agenda, ndetse rimwe na rimwe bakagenda ntacyo mupfuye, nta n'ikintu rwose bakujijije kindi, ndetse rimwe na rimwe mwanaganira kubwira ati nanjye sinzi ukuntu byagenze, mba numva bitandimo gusa sinzi ukuntu byagenze, ndetse rimwe na rimwe ugasanga n'uwaka kugiriye umumaro muri babandi agiye nta mumaro akugiriye kandi yakabaye yakawukugirira. Ibyo byose rero bigaterwa na cya cyangiro. Rero bashobora kukuzinga, bashobora kugufatira, bashobora kuguhumanya, ibyo byose bikaba bishobora kuzibiranya igikundiro wari ufite kigahindukamo icyangiro. Ikindi noneho ushobora no gufatirwa rero hano nkubwira, ushobora gufatirwa n'imbaraga z'imyuka ya karande yabo wagiye uhura nabo cyangwa se karande zo mu muryango. Harimo abantu bamwe na bamwe bagiye bapfa, iyi ni inkuru ndende udashobora gupfa guhita usobanukirwa akanya, ariko harimo abantu bagiye bapfa ariko bagapfa batabyaye cyangwa se badashatse, ariko bagapfa bababaye cyane, agahinda ishavu mu minsi yabo ya nyuma. Icyo gihe rero naho hashobora guturuka izo mbaraga zitandukanye ziza zifatira abandi bo muri uwo muryango, ku buryo nanone ibigendanye n'urushako biba ibindi, cyangwa se igendanye n'urubyaro, cyangwa se wanashaka ukajya utwita inda zivamo, cyangwa se kubyara abana bagapfa ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibyo ngibyo ni inkuru ushobora kuzasobanuza cyangwa se kuri izo nimero nyine naguhaye za muganga. Ikindi gishobora kubitera, bishobora guterwa n'amahumane wahuye nayo, wowe ubwawe warahumanye, cyangwa se imiziro wahuye nayo. Muri makeya nguhereza urugero rugendanye n'iyo miziro. Ujya wumva bavuga ko umugore wapfakaye mbere yuko ashaka undi mugabo abanza akanywa umuti kugira ngo yiziriure. Umugabo nawe wapfakaye mbere yuko ashaka umugore nawe arabanza akanywa umuti kugira ngo yizirure. Ndetse ujya wumva bavuga ko umugore utwite atemerewe kureba mu mva atwite, cyangwa se umugabo ufite umugore utwite atemerewe kumanura umurambo atwite. Ibyo ngibyo rero ntubipinge, ntunabisuzugure, kuko igihango kirica kandi kigakiza, kandi ibyo abasugukuruza bagize nk'imiziro ndetse bakabyubakiraho, nawe birakomeza bikaba umuco rero iyo uburenzeho cyangwa ukarenga ku gihango kikugirira nabi. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu iyo abantu babirenzeho byanze bikunze bahura n'akaga gatandukanye. Umwana utwite ashobora guhura n'akaga ako kanya cyangwa se mu bihe biri imbere, cyangwa se wa mugore washatse cyangwa se wa mugabo washatse mu gihe urapfakaye ariko ukaba waramushatse utaranyoye umuti, icyo gihe abakuvuye ni nkawe ubukuziruye. Ibyo rero bikamugiriraho ingaruka zitandukanye bitewe n'uko utabanje kunywa umuti.
umuti, ndetse bijya yumva bavuga ko hari naho impanuka ziba cyangwa se wapfuye yiyahuye n'ibindi nabo bakanywa umuti kugira ngo ako kaga katazakururukira ku bandi bo muri uwo muryango. Ibyo byose rero nabyo bishobora kuba impamvu yo kubangamira urushako rwawe, cyangwa se bitewe n'imikoshi wagiye uhura nayo mu buryo butandukanye. Warahuye n'umugabo wenda se wapfakaye ariko akaba ataranyoye umuti, ariko mwararyamanye kandi ataranyoye umuti. Wahuye se n'umugore wapfakaye ariko aba ari we muhura bwa mbere apfakaye ataranyoye umuti, cyangwa se waryamanye n'umukobwa uherutse gukuramo inda y'umwana mukuru wariraga, cyangwa se wahuye nyine n'iyindi mikoshi itandukanye. Ibyo byose rero bikakuzitira, bikakubera imyaku ndetse n'imikoshi ikugendaho, bikakubera iyo mikoshi rero ikakugiraho ingaruka mu kazi kawe ka buri munsi, mu gikundiro, mu mikorere yawe, mu migendere yawe ndetse n'ibindi. Ariko muri makeya icyo nakubwira cyo nuko mu bintu bya mbere byangiza ibigendanye n'igikundiro ndetse n'urushako, nuko ushobora kuba warafatiriwe cyangwa se wararozwe, warahumanyijwe, warazinzwe, cyangwa se mu bundi buryo gufatirwa rero gufatirwa n'imyuka ya karande, cyangwa se ukarogwa n'abarozi bakakuroga ku buryo bwo kukuzinga, cyangwa se gufatira igikundiro cyawe bakakiboha, bakakizinga, bakagipfundikirira ahantu runaka h'umwijima. Uwakakubonyemo umucyo ahubwo akakubonamo umwijima, uwakakugiriye umumaro akagenda nta mumaro akugiriye, uwakagize icyo agufasha akagenda ntacyo agufashije, kandi mu by'ukuri mu mutima we aragukunda, ariko bikagenda uko nguko. Ndetse hari n'ubwo ushobora no gukundana n'umusore, wa musore akageza ubwo ashaka undi mukobwa ariko akigukunda bitewe na ka kantu nyine karimo. Ariko icyo nakwizeza cyo nuko inkuru nziza nkuzaniye muri iki kiganiro nkugejejeho nuko nta marozi atagira kirogora, nta na mwonga hatagira nkuri mwonga, kandi nta na burozi nyine butagira ikirogora, kandi nta n'amahano atagira akamara amahano. Mu ivuriro na Chef Medecine muganga aragufasha kugira ngo ubashe kuba wakira ibi bibazo byose, ubashe kuba wazingurwa niba warazinzwe, ubashe kuba wakongorwaho ikibi cyose cya karande yagufatiriye n'imyuka runaka yakuzitiye ku bijyanye n'urushako rwawe n'igikundiro cyawe, hanyuma ibyo byose bikavaho bikagenda neza. Niba warazinzwe ku buryo bw'akazi, ku buryo bw'igikundiro, ku buryo bw'urushako, cyangwa niba warafatiriwe ku buryo bw'akazi, ku buryo bw'igikundiro, cyangwa se ku buryo bw'urushako, ibyo byose urabivurwa. Ikindi cya kabiri nuko byose bikira kandi bigakira mu gihe gitoya, kandi ukayobokwa n'abantu bafite umumaro, bakugirira umumaro, babandi b'icyerekezo cyiza, icyerekezo kizima. Nanone kandi ushobora kuba ufite umuntu ukunda ariko ukabona ibyo bintu ntago ari kubijyamo neza, cyane cyane ibigendanye n'intego yawe, by'umwihariko urushako. Icyo gihe rero byose hano umuganga arabigukorera, hanyuma wa muntu yinjire muri gahunda neza, wa muntu abyinjiremo neza, yinjire muri gahunda y'urushako neza, hanyuma mugendane neza. Niba hari umuntu ukunda ariko ukabona ntabirimo neza, gerageza guhamagara muganga. Niba kandi hari uwo wifuza, gerageza kumuhamagara. Niba kandi urupanga ubukwe bupfa, gerageza guhamagara muganga. Niba kandi ubona utajya uganirizwa, utajya urambagizwa, gerageza guhamagara muganga. Niba kandi ubona gahunda zawe zitandukanye zicika umutwe naho zari zagera, ukaba ubona ko harimo ikibazo, hamagara muganga abashe kugusuzuma, ubundi arebe niba ari ikibazo cyaba kirimo, niba kirimo kandi nabwo abashe kukuvura. Niba kandi ubona ukunda kwibasirwa cyane, kubura ibyawe ku byo bw'amayobera, kwibwa kenshi, ndetse ugakunda business zawe zikahora zizamo kidobya, kandi ubona ko ibyo abandi bafite nawe ari byo ufite, ndetse ukaburira aho abandi bari kubonera kenshi, ukaba ubona ko harimo ikibazo rwose, birashoboka. Kuko ubu bwoko bw'aya marozi y'ibiherano, gufatira cyangwa se kuzingwa hifashishijwe bimwe na bimwe, umusatsi, imyambaro, ayo wagaritse ndetse n'ibindi, ibyo ni ibintu ushobora kuzamenya utinze cyane, kandi ugasanga byakwangirije ubuzima bwawe butandukanye. Rero icyo nakugiraho inama nuko wahamagara muganga, hanyuma ukamuhamagara kuri nimero 0788
0831860999 ugasanga byose birakemutse neza kandi uravuwe neza. Muganga Kanumba akoresha imbaraga z'amazi, imbaraga z'ubutaka, imbaraga z'inyamaswa ndetse n'imbaraga z'ibimera, akakuvura ibigendanye n'indwara z'amashitani, ibigendanye n'indwara z'amarozi, ibitegano, ibiherano ndetse n'ibitamikano, ibigendanye no kuzingwa ku buryo bw'urubyaro, ku buryo bw'urushako, ku buryo bwa business, imikorere ndetse n'ibindi, ibigendanye n'igikundiro, ibigendanye n'imiti yitandukanye, byose arabigufasha abikuvure, byose biveho umukanya nkako guhumbya. Kandi niba ufite ibibazo cyangwa se ufite umuntu urwaye indwara zitanye isano n'amashitani yarivuje hirya no hino byaranze, gerageza uhamagare muganga kugira ngo tubashe kumenya niki cyabiteye, inkomoko niyi, hanyuma bikurweho kandi ubashe no kumenya gitera n'inkomoko yabyo ubashe kuyimenya. Nkuko rero natangiye mbikubwira, ni mu ivuriro Natural Life Medicine, nuko mashe kubwira ni muganga Kanumba kuri 0783186099 nkubwira ko natangiye nkubwira ko mbese kubera iki umuntu akonda gupanga ubukwe bupfa cyangwa se ugahora abo mukundanye bakagenda nta kibiteye, bakagenda hakaza umwe akagenda ndetse wanababaza ukabona ko nta kintu mwapfuye gihari. Ikindi cya kabiri, kubera iki umuntu yibasirwa n'icyangiro kandi mu by'ukuri ni mwiza, ateye neza, azi gukora, si umunebwe, agaragara neza, aranitonda, ariko akibasirwa n'icyangiro. Kubera iki ibyo bintu byose biza bikakubaho bikakugwiriraho? Hari impamvu z'uruhererekane, z'urunyurane nkuko nabikubwiye, zirimo nyine kuba waba warafatiriwe cyangwa se kuba warazinzwe. Ibyo byose rero nkaba nguhaye inkuru nziza ko nta marozi atagira kirogora kandi nta mahano atagira kamaramahano, nkubwira ko bikira kandi bigakurwaho burundu kuri 0783186099. kandi nkubwira ko niba ufite nyine ibibazo bitandukanye by'uburwayi bundi butandukanye, icyo gihe ushobora guhamagara muganga ukamugisha inama, akakwereka buryo ki wakiramo ibibazo byose wari ufite bitandukanye bigakira, bifitanye isano n'indwara z'amarozi, yaba ibitegano, ibiherano, ibitamikano cyangwa se indwara z'amashitani ndetse n'ibindi. Kuna madawa mengi sana, madawa ya kutunza magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kawaida, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kuvunjika, magonjwa ya mitego, magonjwa ya kulogwa. Kuna madawa mengi sana, madawa ya mapenzi, madawa ya upendo, madawa ya ndoa na harusi, madawa ya kusafisha mwili wako, madawa ya kusafisha nyumba yako, madawa ya biashara, madawa mengi sana. Kuna madawa mengi sana ya kutunza, ya kukutunza, na madawa ya kufanya kazi, na madawa ya kutafuta rafiki, na madawa ya kuvaa peti nzuri sana, madawa mengi sana. Kuna na madawa mengi sana. Wewe karibu sana kwenye duka la dawa, upigie muganga Kanumba agutunze, akuoneshe njia, akuoneshe madawa mengi, akuoneshe madawa mazuri. Wewe umwambie unagonjwa nini au hujue unagonjwa nini, we afanye consultation sasa ujue unagonjwa nini. Asante, bye bye.